Mbabariye, basi mbabara arojano. Umva, iya metero 2 ireke, kora iya metero 1, ni njyewe ugiye gupfa. Aro ni Rusororo, muyigire vuba, mucukure vuba, ni njyewe ugiye kwizira mu minota 5. Ariko baraye ririya ribere ryari rinyirengeje we. Mbega umumere w'umucuyi, mbega umumere w'umucuyi, akumawe ubu y'ibara rimwe ndayikunda gusa. Ariko wenda reka narase, wenda nshobora by'amahirwe, wenda nshobora kubona, ariko sha nkagira nk'amahirwe n'ubu ngubu nkaba ndayibonye, waraye sinzi kabisa. Dore warangiye rwa rugendo nguru ndakaka, ariko wazanye ibintu byawe byose birimo cyangwa ayayaya. Uriya mumere ntabwo anyira iyi si wayita isi, ayayaya, ibi rwose ta ntabwo ari nzima, ariko ni nzima. Nirimo n'imiti yo gahambirwa ndagufite. Ntiwambwira gute se ko atari wayiti? Dore sha, uzi ko ifite n'iroso, ifite n'iroso yo gahambirwa. Tuza, tuza, tuza nkutware. Ariko baraye ririya ribere ryari rinyirengeje we. Rimere rigutegera n'agataro ntiryaguha n'icumbi ryo gahambirwa. Ubu noneho kwiba twe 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 twe, iyo narota mbikora nahita njya mu nzozi nka revisinga ngasubira inyuma. Ahantu rwageraga ewani ukajya kurya ibiryo bikaba urusenda be, ukifotora umutwe ukaba ikirayi we. Yakoze n'ikindi ushaka, nawe ndashaka ko wiga ukaziga muri university, ukazajya kwiga muri za Harvard, uri kumva? Saza ngomba kwibera inzego zakwishe ukaza kumfatiraho fu. Ariko shahu nawe usigaye utumva, basi kabone wenda wibereye nk'umukinnyi, ukazajya utira za penaliti ukamera nka ba Cristiano, urumva, ubu ukazajya winjiza n'amakoroneri yijyanyemo. Ariko uzi ko umuntu utera amakoroneri, wa muntu ukina utsinda amakoroneri bamwita koroneri sha, nawe waba koroneri, ariko wajya. Nibwo uzabona ko ugomba kuba umusaza nkanjye. Twere reba, twarakoze, twinywera inzoga zacu, tukabyuka tukikorera akazi kacu, tukifatira kamwe, eh? Uri kumva? Ubu sinanagusomya kuko nta nubwo urageza imyaka yo kunywa inzoga, ariko nawe ugakurikira inama nkugira, uzaba umugabo. Wapi, izo ni iz'abasaza, ubundi baba batuze nabo baza kudufatira. Ubundi ngewe ngomba gutwika nkimanukira aha. Muze, ntabwo uri bunyire. Dore cya kigabo kitwibira dede, dore ngikiriya. Aha ni kiriya? Ni kiriya, papa. Reka manze nshira akayoga kanjye hano, ubundi nyiteho, ndagikosora, ndagihana. Ariko caca naraguwe. Nikuhangamiya wowe, uranzi kabisa, wowe uranzi. Papa, ntugishyiremo imiyaga, ugikore icyo ushaka. Waca burage petit, ndaguhoma ibintu uri kuzana. Njyewe uranzi njyewe. Gahomwa amase gahambira, ugize kunyiba uzana n'ibintu byo kunsuzugura munsi y'urugo rwanjye, wamukinga. Ariko mbega kagabo. Sha, ibitutsi ugira sha, neza neza ni abashumba. Sha, uri hasi koko. Ubwise ngo iki sha? Bose nyine sorry, ako ngako kaba kanjabutse, ariko nanone ibintu mbavuga nibyo. Noneho ndarakaye, ndarakaye, nariye amabyi, nanutse kandi ubu ndaboze. Sha, ubanza wanutse koko, ariko ubanza ari n'icuya cy'ingagi. Gakomoka gusa se nanutse, nanashaririye, meze nk'umubirizi. Sha, wananutse, ushobora kuba wanutse, ariko kanumve niba koko wanutse. Ha, kajama kanutse, kanuka n'igikara, ubanza n'amaboko ari kunuka. Ayiwe, ni mama y'Imana we, uzi ko ka kajama kamunye kari sérieux koko. Wari wabasaba ubwo utari amadendo yanjye. Nyagasani, bwira Petero yakira umugaragu wawe ngiye kohereza, kuko nataha amadendo yawe ndamwiba. Dendo yanjye irihe? Urayimpa? Munyumvire, munyumvire, wakajya mu urambaza dendo. Dendo ndayizi, urabona nsa nayo? Wayitaye se? Njye ibyo bya dendo ndabizi. Gatabwe muri yombi kabiri nk'abamukinga, kafuni, kasafuriya, kajerekani, kabinika, kajerekani. Wewe nagukubita uwo munwa ukamera nk'uw'ifarasika. Dendo yanjye irihe? Urayimpa? Nari nabivuze, nari nabivuze. Ubundi aka kagabo kari sérieux. Reba akagabo gafite ibitutsi bimeze gutya se, ubundi karambaza, urambaza ibintu bya dendo, ngende kwitambukira. Dendo ntabwo ari njye wayiba. Rero ntabwo nshaka kuyongeraho kuko nzi ko ariwe wanyibye. Aka ni n'agasuzuguro wawe batuwetere man, tubikemure nk'abantu b'abagabo. Urabona ahantu uba wamereye njyewe. Niba uyishaka bayiduhe. Wayemye? Nayeme none. Wayemye? Ndakura hivu. Uranda hivu, ubwo njye nikoreye amagi. Alo, ni jado wo mu Gakinjiro, bunkorera isanduku ya metero 2, arakajya hano karekare kari kunyiyongora, nabikubwiye. Alo, ni Rusororo, we mucukura imva, ngiye kubohereza umukino ngo urangusha nishe utugabo 9, nica abakecuru 15, wowe ndakwica, wowe ndakwishe. Kumva izo ziri hasi z'ibisamagwe ziri hasi, kura izindi. Utwo ngutwo ntitwawe, izo ni iz'ibisamagwe. Ahubwo utu ngutwo uratuzi wowe, turatuzi ukundi wowe, turatuzi ukundi wowe. Ndakwica, ndakwica, utu ngutwo uratuzi wowe. Nuko nguko. Icyo n'ikindi uretse maze. Akabwo Umwanya oya. Oya, waninye. Oya, sinshaka Waninye. ko yangiza kumeneka ku muntu Shyira hariya nkuhome. Wa mugenga, uranyubikiriye. Ese wamureze? Buretse, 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 ntabwo naguhana nambaye umwenda w'intambara sha. Reka manza n'umwenda w'intambara. Abivuze sha, we nta n'ipapuro naririmo. Mbabare, mbazi, mbabara, mbabara. Arojado, umva, iya metero 2 ireke kora iya metero 1, ni njyewe ugiye gupfa. Alo, ni Rusororo, muyigire vuba, mucukure vuba, ni njyewe ugiye kwizira mu minota 5. Mukore subscribe abata.